Nzagukubita. Umva, njye nta muntu uri bunceho. Niturangije abantu bazi kurya ubugari neza mpuzamahanga kabisa. Nguyu nayo 300 ndayabona. Ko nanjye mpibereye ra. Aho ngaho ndasaka. Ibyo biryo koko nabihomba. Nawe ugiye muri ya marushanwa se? Cyane, niho ngiye. Igikorwa kiragaragarira ku mugaragaro. Aha tugende twirebere, ariko ngenzi ko ari amafaranga ndayacyura pe, ntacyo wambeshya. Ariko ubu ntibyatangira ngo amasaha ageze hehe, bibe ngombwa nyatsindire pe, ariyo ni ayanjye. Urabona ari amafaranga uri buyanjyane? Hama hamwe we, turaba tureba umuntu urayatsindira biriya 300,000. Umva, uhabe kurusha abavumbyi kabisa. Basha, subizi ko nanjye mpari se. Ubwirirwa ubibwira. Ubwo uraza kumbwira niba hajya. Urabona, ndakubwira. Kangereyo nyatsindire pe. Njyewe ubu ngubu ntacyo nabivize ko ari amafaranga ari ayanjye. Hama hamwe wayanyurana ego ko baratuza. Yeah. Ni njyewe urayacyura. Tugende tu, ariko tubigaragaze. Ibyo butuje bro. Mwiriwe, muri gupfa iki se uyu hanyuma abisha amari? wamakaye ngo ari amafaranga ngo arayanyurana. Ayahe mafaranga? Ego komana, biriya 300,000. 300. Gusa ko tutagenda uko twakererewe. Ahubwo tugereye. Tugende. Wowe wari uri muri Tutagendana. gahunda zacu kuje wihuta. Tugiye. Aho Gahunda. tugiye urahazi? Iyihe gahunda? Ibikorwa tugiyemo urabizi? Bite kuza udukurikirana ubukora utaha inywe? Wihuta, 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 ujya he? Ubwo twagenda. Twagenda. Uyu muntu afite inda nini, arasa Afite n'uwo inda nini, ngo aze yatsindiye. kuduha. Ubwo twagenda kabisa. Uri kumbuza kwinjira ari njye waje mbere. Niwe bashize hasi. None se mushaka iki? Maze dore yanze ko Twari tuje ninjira. mu marushanwa yo Amasaha yo kwinjira ntabwo yari yagera. Se ubu waretse tugatangira ibikorwa. Iyo amasaha atari yagera, nta muntu wemerewe gukandagira hano n'utuguru twe. Tonde we, twebwe urabona dufite utuguru za marushanwa twatsinze. Aho si hano. Niyo mpamvu mbona ugiye kunkubitisha ijisho. Ntabwo ntabwo Ushobora kutinjira hano wowe. Asesekiri, wakoze akazi kawe neza cyangwa bakakwirukana. We nukomeza kuzana ako kanwa kawe uratuma wirukana. Wigendere se muhomba umukinnyi w'umusitari, ngerega ndazi. Ndabona amasaha yageze, amarushanwa yatangiye. Ngo nimwinjire. Si ubundi kare kose wari uri mu Muzira ishokoza ryayo. Kandi mugende, nimugende. None we kutinjira urabura iki? Niwe uyoboye amarushanwa hano se? Yego, ni njyewe. Nimba ari wowe dukuriye pe, wari wasizeho umuntu hanze mubere yanze ko twinjira. Mwitegure ko amagambo agiye gutangira, ibibazo byose byabaye ko byarangiye. Ubwo twaje hano hari akagabo kagufi akaje kadukurikiye. Ako kagabo k'agace mubanze mu kanya k'igihe. Njye nanjye ntabwo nishimiye ko umuntu w'igice atuvumba. Ni ngombwa twerekane impano zacu ku mugaragaro. Ubu noneho mwatangira kabisa. None ubu twatangira. How many times did they tell you? Gukora ibintu twize. None se wari uzi ko utinzamo hano twaje gukina cyangwa twaje? Yego songa rero we, nyine ndakwemera, tuza twabyiteguye rega. God have mercy upon us. Jesus. Jesus. Run. Oh my. Gafra. Criminal offense. No be juju be that. Ahubwo bazakomeze baduhamagare. It was at this moment. A few moments later. Twa amafaranga. Profilikazi yose ikaryo, ariko urabona ko ari njye uyatsindiye. Nizere ko muriye muhaze. Twahaze.